Erazina ntago nemera ko yakagombye kurigera fo ngo apotre. Kubera iki? Apotre ni izina riri professionnel, ni izina ryubashwe, ni izina rifite icyo rivuze kuri nyiraryo. Apotre tubizi mu bintu by'ubumana bya religion. By'iyobokamana n'iki? Rirazina akwiye ku ntago ari kwiriye. Ese buri agira urusengero? Ntago mbi ntarwa afite kubera ko abapotre bari muri kino gihugu benshi barazwe. Runaka afite imodoka. Nibyo bajya bavuga kuri uramugore ntuza zari. Bavuga ati zira modoka yamamaza ntabwo arize. Ngeho umuntu haranyibwiriye ufite amakuru avuga ati imodoka zari afite ni imodoka bita Range Rover, ni imodoka imwe yonyine. Zirazindi cyane. Ngira ngo hari bamuhoye yaba yamamaye binyuze mu bintu by'ibishego n'uburaya hari. Nibo bari kwishima. So nibaza ko kuba yamamaye ndamuhika njye n'ikintu nishimiye kuri ra mukobwa sindagura nawe ndamwifuriza ishya nihirwe. Ikintu cyashimishije kuruta ibindi nuko nimba ari wabigize mu ruhare nimba ari abajyanama be bigura icupa nabonye atangiye kwamamaza ahubwo ngo ibyone numvise ngo ni 250,000. Ibyo nibyo Melodie yamuhaye. Yahawe na Bruce Melodie. Hey. Akwibaza none hari nabibaje ngo ni gute ngo yafashe kunda ya Bruce Melodie ngo nta kintu bivuze ngaho nyumvira mwene hano gutyo neza ubwo gufata kunda bivuze iki koko nkibaza se ibyo 250,000 Bruce Melodie yamuhaye nisha kugihore n'ubu nibyo biriho nibyo biriho nisha kureba nibyo nkubwira nje ndi papa wa star big mwandebe ibyo bintu nje ndi cyamamare nuko ntago nishyira hejuru nta 250,000 reka mbikubwire tuvugisha ukuri. Yes, manje kubasuhuza mwese yabakomeje gukurikirana Good News TV mbashimira kubw'inkunganyo mukomeje kudutera ndetse abantu mwese muri hakurya mu mahanga ndetse muri mu Rwanda rwagati mbifurije ibihe byiza. Turacyari kumwe na Action Driving and Language School shuri ribigisha indimi perimi na provisoire mu gihe gito cyane. Ukeneye kwiga wadusanga mu nyubako ya Shike mu gihe rwagati cyangwa se kwadusanga mu giporoso munsi ya Feruje ahazwi nka Sarmotol. Mbibutsa ko nabantu bimusanze namwe tuba turi kumwe cyane 5/5. Yes, uyu munsi rero nicaranye n'umuvandimwe tugira ngo twiganirire. Ni umuntu mumenyereye cyane si ubwa mbere mubonye kuri Good News. Ndabeshya se boma? Ntabwo ubeshye. Aho uracyakina mu runana? Yego. Cyane. Aka uva abantu barabizi. Cyangwa namwe mumeze nk'aba bantu baba bari inyuma y'amakamera. Abatabize ndu bungu babimenye bwa mbere babimenya ko nyina role ya Patrick ubuzima bugakomeza. Bamenye ko ukiri mu runana ndacyarimo. Ase warutangiye muri ryari? 2012. 2012 cyane. Njye nanzi ko buriya abakinnyi bakirimo ari babandi ba kera muri za 1990 kuko dukina ubuzima bwa buri munsi bw'abaturage yagenda hazamo n'abandi bafigira abandi abajura ubwo uri mu bajura. Oya ndirara. Oya ndaya n'indaya ibintu nk'ibyo. Ni wowe ubuhora wirukankana n'izo ribu. Soma bimeze bitese? Sameze neza. Ndashima Imana kabisa. Ya duherukana ya ubushize nubwo atari nge twaganiriye ariko still hari cyari iki kinyamakuru. Good News TV kabisa. Ubutumwa bwiza. Abantu bakeneye ubutumwa bwiza. Ubutumwa bwiza. Amakuru meza. Batanga ubutumwa butari bwiza kabisa. Ariko bigezweho. Ariko reka irindi ni izina ry'ubuhanuzi yumva nko bitegeye mu bintu byagose bati ubutumwa bwiza mwakiriye bwiza ijambo ry'Imana. Nka buriya nka Big Man afite JB Rwanda. Ariko na JB Sonic. Nawe nabyaze ariko Good News urumva yuko nta ubutumwa bwiza. Ni izina ryiza. Aha, buriya ndagiye ngo twiganirire ntago turi bujye kure ni ubuzima busanzwe nk'ibisanzwe ko abantu baba bakeneye kumva amakuru y'ubuzima busanzwe ari hanze aha. Kandi nawe uri umuntu ujye umenya n'amakuru menshi buriya. Njya menshi arananyizanira. Oya. Undi hari ukuntu uvuna ko ushaka amakuru ariko menshi aranyizanira. Ubwo rero umaze kuba professionnel. Uzi umuntu wabaye professionnel ukuntu bigenda. Ni ukuvuga ngo abantu baramumenyera bakavuga ati uyu muntu niwe udutangira ubutumwa. Urumva? Bakajya bavuga ati nk'iyi nkuru ibonetse reka tuyihe sibo mana niwe muntu. Ariko hari nayo baduha tugatinya kuyavuga kuko birumvikana. Nimbivuga biragenda bite. Hari nk'amakuru nyine uba wumva nawe utashyira hanze. Cyane ko na nyiraye atagiye imbere ya kamera ngo yivugire. Ariko ari ukuri. Nabonye aho Mutabazi avuga ngo hari umuntu ngo wamuhaye amakuru ngo atangaza. Niba ari kuri ibintu bya Prince Kid nawe atinya kuyavuga arabaza ku cyo utagiye ngo uyivugire. Ariko njye ku giti cyanjye hari ibyo Mutabazi avuga gusa ni umuhanga mu kuvuga. Ariko hari ibintu avuga simbe convex nemeranye nawe. Ntimuhuze. Ntiduhuze nkumva no. Nkumva yarengereye.
ariko nawe n'uburenganzira bwe kuvuga ibyo ashaka nkuko nange ari uburenganzira. Nese ko abantu benshi bavuga ngo bizamukoraho ngo yagiye. Oya nge ntabwo mvuga ibyo kumukoraho ni iki kora ko twese duhora tuzi imbere ya za kamera bino tubamo bya YouTube ni iki. Buri muntu wese ni umukandida wo kuba ashaka kuvuga ijambo rika rya mukoraho kuko bibirira avuga ngo amagambo menshi avamo ibicumuro. Twese nta wamuseka kandi twese ibyo tubamo. Ahubwo ujya navugaga ibyo avuga hari ibyo avuga nkumva bitari ngombwa kubivuga ntibyamufungisha ntibyajya bitari kunkumva ko nk'umuntu akora n'igihe avuga ibintu kumva birakakaye nyine nibyo ari n'ibyo avuga akavuga mu burongo confidence zivaye ntawe ko mugira confidence genza mutumira umuntu umwe tuganire tuzaganira kuri biriya bintu byiwe genza ndagira ngo byibuze azambwire we n'ubuzima bwe uko yimereye n'ikintu ntemera nta razina ntago nemera ko yakagombye kurigera fango apotre kubera iki apotre ni izina riri professionnel ni izina ryubashwe ni izina rifite icyo rivuze kuri nyiraryo apotre tubizi mu bintu by'ubumana bya religion by'iyobokamana n'iki rirazina akwiye ku ntago ari kwiriki ese buri yagira urusengero ntago mbi ntarwa afite kubera ko abapotre bari muri kino gihugu abenshi barazwe apotre gitwaza apotre masasu insengero zabo turazizi niki bo nibaza ko ari nka byandi abantu bimikwa na social media hari na apotre yongwe ina yongwe afite na televiziyo yongwe afite televiziyo urumva we hari abantu baba bafite ibintu bikorwa bigaragara ariko kuvuga ngo kuko bazengurutse ama YouTube yose ngo rapotre gute se rirazi nk'uburyo bifite muri logique ntabwo nemera ko yakombye kugira rirazi nenda ntabwo yakabakoresha rirazi wenda ashobora gushaka nk'indi nkuko akitwa nk'umusasenguzi umusasenguzi oya koma muna sasengura arasasengura ariko hari rangaje se imvugo akoresha idakwiye ushobora gukomeretsa abantu habari mu bumana habari mu none kukifata ku mavuta mwamwimitse nk'umusasenguzi kandi nawe afite imvugo nawe akoresha ni umunyamakorega nawe ni umuntu twese turi abantu neza hano ni ku isi ntabwo turi mu ijuru ariko ubusasenguzi ryaramwokamye riramufata oya ariko kuba nanone ushobora kurango ryaramufashe ese riri parallel nibyo n'uwo ari we ahubwo reka mbikubaza birahura kuba yariswe umusesenguzi n'ibyo avuga birahura ku buryo bimace ngo ukavuga uti Yesu hariya wemera Yesu Yesu ndamwemera bitewe n'icyo ushaka kumwemeraho Yesu yabwiye abigishwa be ngo ko muhura n'abantu rubanda hanze ahangaha ngo banyitande baramubwira ati gutya na gutya gune banyira bati se ko banyita gutyo mwebwe munyitande bambwira ko mwitande reka dukomeze ni ikindi kintu cya gospel twazajya mu nyuma yego hari ibyo abantu batwita hari ibyo twita ariko si ibyo batwita n'ibyo twita bihuye nabo turi bo ariko hari igihe bihura nyine ni gake gashoboka rero ni gake gashoboka ugasanga n'ese reka nkubwire uzasananga hano kuri social media umuntu azi imbere kamera agaragaze ko yatsindiye miliyari afite imodoka kataraboneka n'iki ariko muza musanzwe ntabyo ni byandi bita fake life ya social media ngi ibintu bya social media ndabizi Niyo mpamvu usanga urashaka gukomoza kuki siboma oya ngeze niba namugare yinjirira melodie nigeze mvuga Bruce melodie se naye umuntu tuzi wavuze miliyari ni imodoka ya Brabus ihenze ese nigeze mvuga Brabus imvuze imodoka ihenze kandi uhuje ibintu bibiri bihura nibyo yigeze kuvugaho nese abatunga miliyari hanze kandi nabo ngabo ngiye ndavuga muri rusange okay nta kibazo reka dukomeze ubwo niyumva nibyo andi bavuga ngo bavuga ibigonda mihore karakara naramukabimurakaje abantu bakunda gufakinga life yabo bakipangira ibintu bidahari urumva nyamara kugira ngo bagire uko bagaragara muri rubanda nyamwinshi ibyo bintu bivuga hiki n'insecurity kwa ko waruzi ko gufakinga ubuzima buno bugaragara kuri social media fake life waruzi ko biri expensive birahenze cyane kuko reka ngo nk'urugero nimba umuntu afashe reka mvuge simvuze Brabus indi modoka ihenze yibashye niyihe fata Range Rover no rugero Range Rover nayo iri yubashye cyase cross country reka dufate Range Rover tugiye gufakinga nk'umustari witwa kwitunze kwitunze reka bana nishyire mu mazina ntagira umuntu mvuga nda akaba yababara reka mvuge ngewe yego noneho gufakinga ko mfite Range Rover n'igipangu cy'akataraboneka ndagenda ngiye mfata amafaranga nkodeshe yanzu kino bintu bigaragazwa byo muri Kigali nikodesha iminsi ibiri yego sibarebe gifotorezemo ufata video hari imihango hanze hari inzu nk'izo zirimo ibikoresho byose gitanda ibyo muri serivisi n'amatelevizi ibintu byose zazindi nk'abantu bavuye hanze bakodesha nk'icyumweru agahita asubirayo sibyo nikodesha iminsi ibiri ntibari buyimpe barayiguha aha ngende nkodeshe ya modoka nziza kataboneka Range Rover
iminsi ibiri ntibari bimwe afite amafaranga ko ugomba no gukodesha imyenda myinshi itandukanye kugira ngo ufatire amafoto n'ama video y'ibihe y'igihe kirekire yego ndagenda no nkodeshe n'imyenda y'ubwoko butandukanye n'inkweto n'isa ingofero utuntu nkutwo birumvikana ngerekeranye n'ibyo nansa mfite mu rugo iwanje buza busanzwe none ikintu akora arashaka umukameraman yego arashaka no kuzagafata umukameraman wawe agafata ufata video n'amafoto yego abyuka mu gitondo cyakare wibagirwa na telefone Ugomba kuba ufite iyo nzu niyo modoka ufite na telefone ya Dara. Arahikodesha nayo. Nurumva. Byose abigire. Afata umukameramani y'abandi byose azinduka mu gitondo, ameze nk'umuntu ubyutse bigaragara koko abamufata utubyo. Yakinyiwe sime, azana amazi bari kuyoza ahagaze aho ngaho, agenda ahita ahindura, agarure agiye guhaha, ahita ahindura, agenda avugenda afana amagenda afana amagenda. Shooting ibintu azapostinga umwaka wose. Nk'umwaka wose. Abafotografa bishyure ibiraka by'iminsi ibiri, imodoka ishyire iminsi ibiri, inzu sibira na telefone buri kimwe cyose urumva ubuka ngo nagomba no kwifotorezera gano kubiryerekanya ubuzima bwose eh noneho ari bugende no muri supermarket afata y'ibintu ababwira ati rero ndaza gutya buryo mfata ibintu ndabisubizamo ndabaha make ya musaza aho naho ari kumwe agendana na wa mukameramani wafata ayo amafaranga ari gusohoka urumva noneho abantu bazye ba runaka afite imodoka nibyo bajya bavuga kuri ura mugore ntuza zari bavuga ati zira modoka yamamaza ntabwo arize ngiye umuntu haranyibwira ufite amakuru avuga ati imodoka zari afite ni imodoka bita Range Rover ni imodoka imwe yonyine zira zindi nizo yamamaza kugira ngo nyine zibone abakiriya n'icyo ariko ngo zamamaza zirimo nka harize ari mitungo ari nyira ashyiraho ya cyacyapa cyane hajya plaque ngo zari abantu bakajya ngo ashyira amazina ye ngacuza imodoka n'iki ariko amakuru n'umfite nuko afite Range Rover nayo ngo n'umugabo wayimuhaye bandi bitango ni kigabo niyo makuru mfite rimwe na rimwe rero ibyo ngibyo bajya bavuga ngo hanze ngaho rubyiruko reka tureke baza ari wenda bari nabakire buri azari numukire uko byagenda kose aya amafaranga arayafite afite isayo nyine yizo modoka ariko harayafite sibyo yubatse n'izina yubatse n'izina kandi n'urujyo nari ntanze ariko gufeka reka tubare hano mu Rwanda sibyo uwo muntu wakoze ibyo bintu byose watubwiye ibaza korera ngahe basi ku kwezi kugira ngo abe yakora ibyo bintu ya hehe yinjiza ngahe nyine yahe niyo mpamvu ashaka noneho Nanone aragerageza muri mu yindi minsi yose ikurikira ntazagaragare kuri moto sibyo kukuza mubona kuri moto bazi kwa tunze imyaka ibiri ishize bya binoshye yambaraga umupira w'ingofero n'agapfukamunwa n'ibifime ubu rero ntago bikunda ntago wamubona rero ariko nanone ni ikibazo niyo mpamvu kuba umusitari ukennye guys abantu badukurikiye ntago ari bibi ntago ari bibi kuba umusitari ukennye mubwire ikimpa igihe biba bibi ari uko wowe utabaye proud y'uko uri umusitari w'umukene Nicyo kibazo nyine ubu ufite insecurity. You have to be proud kuburyo mani werekana kuri umukene nubwo uri umustare ka bantu babibone yuko nta uri nta kintu ufite. Nesa rwagohora kuri umukene. Ntawe. Ntawabiguhora. Kandi n'ubustare nta ubwanze. Ariko ikindi urumva uramutse ugiye ukajya ugatega bisi abantu barakwishimira usho no gusanga n'umuntu ushaka gupfumbatisha bibiri. Eh abonye yuko ubabaje kandi uri umustare. Reka dufate nk'umustare tuvuga urugero Bruce Melodie suko adafite imodoka arayifite afite ubushobozi ariko agakora surprise akana gatega bisi agahura habarimo abafana be. Bigaragara yuko wenda ari kwisanga. Butera Knowless King James abantu ba Shadibu niki bakagenda muri bisi za rusange kwera ko byanze kunze ku iherezo rya byose dukenera baba fana dusuzugura dupinga niki uramubona nk'umuntu uciriritse ariko uri uvuga ngo naciriritse niba ufata aga telefone kagagura ama unite y'ijana agahamagara kuri radio runaka ngo nasaba indirimbo runaka urimo urabyumva nta mustari wahamagara kuri radio ngo asabe indirimbo ya mugenzi we nushaka umwe tubitegere ntago bibaho ubu ngubu aho bigeze abonye nuko ayisibisha ayisibisha nese bangahe ba reporting ngana cyane rwose uko nyine umuntu yaze hano akavuga reality niki abantu bashaka kuvuga ngo runaka n'igitangaza nako umuntu mwiza ese mvuga ko umuntu mwiza uri mwiza tarushaka guhamagara kuri asaba indirimbo ya mugenzi we ntawe ntago wamubona uwo mufana rero usuzugura bari hari abantu nkunda umuraperi kazi bita Nicki Minaj ajya agira igihe agakora Instagram live urumva yo kwakira abafana be bakaganira ku bitekerezo byabo arakwakira ati rero ndaguhimira abe 57 gutyo ukamubwira gutya na gutya gutya na gutya ukavuga urumva kumva ibitekerezo byawe hari nabamwe akasapoti wamubwira umushinga ufatika haba hari abantu bwa bari kuri live haba hari abantu hirya aho ngaho bakorana bashinzwe social media ze bakandika Instagram ya wa muntu na address ze bakamuha ya support urumva bati umufana wanje ni ubutunzi bukomeye cyane ariko nimba uyu munsi mu Rwanda umustara ashobora kujya kuri Instagram live akakira umustari mugenzi we ngenda binenga ugomba kugira umwanya ni byiza ariko ugomba no kugira umwanya wo kwakira abafana bawe kuko tekereza ugiye mu gitaramo ngira ngo n'ubu nimugoro hari haba gitaramo muri Kigali Beka Arena tekereza ugiye gukora igitaramo gasa nta mufana urimo
ugasanga hari abanyamakuru gusa no kuri wa mustaru usuzugura abanyamakuru asanga noneho harimo abatekinisiye gusa n'abanyamakuru ntabarimo twiga kubahana ubaho umunyamakuru umunyamakuru nakubahe ubaho umufana wawe umufana nawe akubahe niki naho nibitagenda gutyo tuzagumya turyana dusangira ubusambo ntaho tuzagera niko bimeze ejo bundi nabonye ikiganiro Sabe yakoranye na Melody Sabe abaza Melody kuki mudashyigikirana abahanzi bakuru ngo mushyigikira bato Melody aramubwira ati akosa akazi kacu ntakanya abanyamakuru ngo ruyetse ngo kungonda nabikora Sabe buriya no munyabwenge aramubwira ati turebe Instagram yawe turebe abahanzi byibuze wa postings bakoze indirimbo barebye ku ya Melody barayibura koko urumva nase ntaguce mu ijambo ko ngo Bruce Melody adashyigikira abahanzi bakizamuka nuko nyine umuntu avuze ibintu mu mazina yabyo abantu barakara ariko nge nta kintu bimbwiye urumva se abo bahanze ubundi bashyigikira abakirizamuka ubundi abo barashyigikirana abo bazamutse bo barashyigikirana nabo ntibashyigikirana nimba hari ikibazo dufite dufite ikibazo cyo kubura ubumwe mu ino industry yacu yego kandi mu nguni zose aho kugira ngo ushyigikire ubwo ashatse yabonye uburyo ari reporting cyangwa se bakagufunga akore wenyine urumva nta hantu tuzagera rero buriya abantu bamwisi bw'abamare muri Amerika zahore uduniki bafite umutima turamuze tugize ntibisaba amafaranga hari indirimbo ivuga ngo kubita gomba amafaranga ngo binananize iki ntibisaba amafaranga ntibisaba amashuri n'iki ni neza yonyine gusupportinga nari kudera ikintu kimbabaza ku iherezo rya byose wa musitari apfuye ubusanga abantu bose babyigana ba postinga rip yo yari umwiza yo twadufitanye imishinga nibyo tukiri kuri icyo ejo bundi abahiziye umukobwa numvise mwaramubatije ngo ni imbogo ngo dore imbogo sibyo nawe yiziye abantu baramurwanyije cyane gye kare na mu postinze umuntu aranyandikira nawe ni umuhanzi arambwira ngo ariko ngo mu Rwanda hasigaye haba ubugoryi ubona nababaye ngo nk'ibi ngo nibiki ngo bari gushyigikira mu by'ukuri uriya mukobwa guhitinga nta nzira mbi abinyujijemo sibyo uriya mukobwa sigo nta nzira mbi nabonye abinyujijemo ntabwo yaririmbye ibishego ariko bashaka kwamuhora ko ataririmbye ibishego cyangwa se wa mugani kubera ko hanzanga uzare yaririmbye ntiyaririmbye ibyo bashaka iyi nyine urumva uzare video ziganisha ku busambanyi nibona no mpuza bitsina abatandukanye zirarebwa cyane ngira ngo hari bamuhoye yamamuye binyuze mu bintu by'ibishego n'uburaya hari nibo bari kwishima so nibaza ko kuba yamamaye ndamuha ikaze njye n'ikintu nishimiye kuri uriya mukobwa sindagura nawe ndamwifuriza ishya n'ihirwe ikintu cyashimishije kuruta ibindi nuko nimba ari wabigize mu ruhare nimba ari abajyanama be bigura icupa nabonye atangiye kwamamaza ibintu bijyanye no kwiga imodoka n'amategeko muhanda Jackson ibintu nk'ibyo ngibyo byagabye bihano nabyishimiye aho ngaho rero nk'umusesenguzi mu bintu bijyanye n'abastari n'isi bw'amamare nisoma ku bastari bose bima gaciro itangazamakuru bima gaciro abanyamakuru bo kuri YouTube ngo uyu mustari ari kuvugwa abona akazi iyo yazimye arazima nta muntu wakwiteza uyu munsi bamuhaye kirakira cyo kwamamaza byanze kunze bamuhaye amafaranga ntabwo nza ariyo se nubwo bamuha 10,000 yabitora mu nzira Nawamenye none nyuma yibyo hari amakuru avuga yuko yanahawe promotion yo kwiga ubuntu indimi no gutwara imodoka. Ahubwo nge ibyo numvise ngo ni 250,000. Ibyo nibyo Melody yamuhaye. Yahawe na Bruce Melody. Eh. Akwibaza none hari abibaje ngo ni gute ngo yafashe kunda ya Bruce Melody ngo barango nta kintu bivuze. Ngaho nyumvira. Mwene hano gutyo. Neza ubwo gufata kunda bivuze iki ko? Nkibaza se ibyo 250,000 Bruce Melody yamuhaye. Ngo abantu baravuga ariko nimba koko Bruce Melody yamuhaye 250,000 akamuremera na gikunze nimba yabikoze koko. Nabandi ba stari bakubye kubikora nubwo atatanga 200,000 ariko na Melody tumushimire kwanza kuri icyo kintu yakoze ariko Bruce Melody asanzwe agira umutima mwiza ngo na super manager muha 250,000 super manager ariko super manager rwose nashimye harahera we aritanga yigeze gutanga hari biro bya MTN bya byabira hari kuri stade bari batumye n'abanyamakuru niki bazana umuntu umubyeyi kuri stage yari afite ndumva yari afite umwana ntimbe umugabo yarera mutaye avuga ikibazo cye abantu baza bitanga niki ne muteneramo ariko super manager nawe yaraje amuha 250,000 uke gihe wari uyoboye ibyo birori yari rakimana nze y'Imana kuri RBA ese kubera icyo atanga 250,000 gusa arbiterwa n'igihari nese oya nese ngo atanga miliyoni niko mupfuma aba yamubwiye araragura se araragoza
Bo yatanga yose kwa ko hanze hanga hari abantu bagira ngo mu mfuka bo harimo impiri hane abantu tuvugisha kuri super manager akora neza nitangaza makuru ntagwa mwaka ikiganiro ngo akikwime ngende umuhamya wo kubihamya kane bambeshyuza bambwire none se niba hari nk'umuntu ushaka kukwima ikiganiro ngo utabone amafaranga ya supporting umuntu amuhaye 50 ikibazo kana 5 yaguha cyo ni ikibazo twiga gushyigikirana twiga kuzamurana twiga gufashanya none se iki kiganiro uri bukirebe we muri se ntugisangiza abanyarwanda ntabwo ari cyawe ni cy'abanyarwanda nese ni gute nakikwima kandi ari cy'abanyarwanda ugiye kukigeza ku banyarwanda ibyo birumvikana so super manager rero ni umuntu arabikwiriye akwire n'izina rikomeye akwire no kubishimirwa na Bruce Melody nawe rero nawe abishimirwa kuko yakoze ikintu n'abandi n'abandi basare babonereho ibyo ni dukomorusyo dukomeye ningasire ntabwo ngiye ndi gukonda na Bruce Melody kubera ko ngo adaposting abasitari bagenzi be hari kibazo nubwo benshi batinya kukivugaho ugasanga umuntu uramupostinze mu byukuri ngiye nima mfite abafollowers ngiye Instagram yanjye ni sibamana akadomo Emma urumva hariho abafollowers 140 urumva tugenda turi 140 n'urugero nibo biriho nibo biriho hariho 140 sibyo nushaka kugihorera nubu nibyo biriho nibyo biriho nushaka kureba nibyo nkubwira ngende papa wa star big mwandebe ibyo bintu ngende cyamamare nuko ntabwo nishyira hejuru nta 140 reka mbikubwire tuvugisha ukuri ntabwo ndi ku ruhande ntabwo ndi ku ruhande rwa Bruce Melody sindi no ku ruhande rw'undi ndabivuga nk'umusesengozi ikintu kijya kibabaza abantu bo muri no industry bamwe ni indyarya nuko badatinya 135 bamwe ni indyarya so bamwe ni indyarya nuko badakunda kubivuga kandi abantu benshi bakunda umuntu w'indyarya wishushanya umeze nk'uruvu urumva umeze nk'uruvu ariko njye ndabivuga mu mazina yabyo yego kuba ko ntawe ndariwe niki bino bya social media n'impamvu njye nshobora kugarukira Bruce Melody ko adaposting abo bantu wenda nko guposting urumva nk'umwana ukizamuka byo wenda birakwiriye amuposting n'ubwo bimushyira kuri stories yirego yavuga ngo yirego yavuga ngo iriya Instagram ye ngo ni ya management ye ngo nama company aya ibyo ntago nabyemere niye ngo yamamariza company ngo ntago aya ibyo ngibyo reka mvuge wenda ibyo kuzamura abakiri bato n'urundi rwego wenda yamupostinga no kuri stories yamufasha no mu mundi n'ubwo atamupostinga yamuvuga ati reka ngusone kireka 5 n'urugero ibyo two kubirebaho reka turago abo muri ku rwego rumwe kuki baba da postingana ikibazo rodrengi hari the ben ntaje postinga medi reka mbikubwire cyangwa se melody dari ki icyambere hari uvuga ati eh ni mu postinga afite abafollowers benshi baragiwe baramuforinga agira imbaraga agire power kundusha abanje biyongere hari urutani rujya rusoka ngo abahanzi bakurikiwe cyane uburyo barutanwa bati ni mu postinga abankurikira bahita bagira gute bamukurikira icyo ni icyambere harimo umwuka w'ishyari n'umwuka utari mwiza umutima mubi kwa ngo runaka atazamuka nzamukeho ese aho ugeze nta bandi bantu bagufasha kugira ngo uhagere barimo itangazamakuru abafana inshuti n'abavandimwe icyo ni icyambere icya kabiri hari umuco wo kudashima w'indashima kandi indashima ni byiza niba ngukora ikintu cyiza unshimire cyase ngushimire wankoreye neza biroroshye amashimwe abantu babakene kuri social media ntabwo kene ngo muha amafaranga 500 arayifitiye ariko se ngereka nitange nk'urugero niba usoye indirimbo ujyona yanteguza ka video k'amasango coming soon nka postinga video yawe uzasoye indirimbo ndayipostinze ndavuga ni umusaza agiye kuduha umuzigo hanze ahangaha ndagutaginze si igikorwa nkoze cyiza cyane none se habure na like na comment iva ngo thank you yerekana ko wabihaye agaciro nimbikora rimwe nkabikora kabiri nkubwo hari abantu nkanjye ntagi postinga kubera iki ndamupostinga nko na mutaginze abibonye rimwe kabiri abifashe for granted ngenzi imbaraga byankoze nzamagambo navuze kwa ngumba n'abafollowers ni ntiyonje muri bino biganiro ndanabashimira ko mumpa umwanya nkavuga Instagram yanjye numaze kuyivuga siba mana kadomo yema nzamagambo mba navuze imbaraga byansabye nimba nguhaye hirwe nka pozinga video yawe nka gutaginga nkabona inyamureka mwitegura indirimbo y'umuhanzi runaka n'inshyashya igiye kuza we nyirubwite ni imbaraga ngo uhene support nta like nta comment ibyo byonyine nibyo kuki utabikora ubutaro sinzabikora nkubu ngubu nkanje kugiti cyanje harabona nta gipostinga kubera iki they don't care ntago baza gacuro ka social media ariko n'abandi bantu bavuga ati thank you wakoze biguze iki biguza amafaranga ngahe nimba nibirebe nuko bamwe babarindye dusubiye inyuma kuri vava uri yabitanga no mukobwa w'imbogo imbogo dore imbogo hari abantu nanone batangiye kuvuga ngo nguri ya hit ngo yihuse kuriya ngo ntaga igitinda ngo bera ngo nta nibyumwe rubiri bamuhaye ibaza ko batangiye kumutega iminsi oye byo nyine birumvikana nawe surabyemeye
we nanjye ku giti cyanjye nifuza ko umukobwa w'u Rwanda umwari yatira imbere yagera kure ariko inshuro nyinshi hari gihe wenda abatasi agaciro kabyo kuko ino hit iza igatuma abantu bose bakuvugaho buriya umuntu uzagaciro kayo ni Bruce Melody. Buriya nureba Bruce Melody umubwiye ngo nguhe hit abantu bamara icyumweru ariyo bavugaho urampa amafaranga ahe na miliyoni 20 yazigura kuko aza kamaro kabyo mwisi y'ubwamamare na business aza kamaro kabyo. Yego cyane. None rero iyo bikugwiriye utazi kurumva nta ruhare yabigizemo ni amahirwe y'Imana n'umugisha uvuye ku Mana n'iki iyo bikugwiriye utazi agaciro kabyo hari n'igihe utangira kuriza ibiciro ngira ngo hari umuntu numva bati buriya uramukobwa ngo imbogoye uri umunyamakuru wa YouTube udafite 10,000 ntiwamwigondera n'urugero. None ngo rero iyo utangiye kwamamara gutyo utazi umuntu udafite umuntu ugufata ikiganza ngo kuyobore n'iki muri no si amare n'iki nibyo by'umweru bibiri bishaka kutagera cyase bikanarangira nabe inama rero namugira yitonde urumva aha gaciro umunyamakuru umwaka ikiganiro ibyo byo guca amafaranga n'iki yo kwishinga baba n'ingongo ikiganwa na amafaranga aya ngo baragucuza abo ngabo abimamatwa ariko ngo afite na management by the way niyo irimira niyo yaka amafaranga yaka amafaranga ariko iyo management n'ese ntuzi ko hanze hari management za ferinze ntubize se ntabwo ngiye kuvuga amazina ntuzi se abahanzi aba manager baba bareba inyungu bagashaka no kwamamara kuruta wa muhanzi ba manager n'iki baba ngo ni nk'iki ngo inyunyuza yo nk'abana sinzi so murya oya wanda nje icyo ndeba nejo hazaza umukobwa w'umunyarwanda kazi uzatera imbere akagera kure ibintu byo kuvuga ngo umunyamakuru aramwe ikiganiro ngo muca amafaranga ibyo bintu babikansorenke urumva babikureho kandi nawe akeneye kubaho ndimo ndamwereka umuvuno ibyo bitazima wo kutazima nibyo koko amafaranga baramuha 10,000 baramuhanura yamuhe n'iki bamukoremo amagambo atanga ibiganiro kandi wa mugani aracyakeneye kontra za makampani akomeye ari 10,000 akugira ngo akenere ibyo 10,000 ku munyamakuru umunyamakuru ni platform imugeza mu baturage n'amahirwe yego none nashyiraho bya 10,000 biramurimita koko bihuza na abanyamakuru bayamwime bamwihorere wenda hari mu 10 bamuhamagara wenda abashaka kuyamuha ni nk'abatatu abandi nyamwinshi bayamwime kuko ntwese wewe nyine ukenewe ni cyane abantu bakene banazwi ibyiza ari by'amafaranga nabivaneho abireka yego nabigumishaho ashobora kuyabona makeya bete bivuza n'abandi bamuteze iminsi ngo ntari bumare kabiri kuko hari izindi ngero zava mubanjirije ntabwo ari we wenyine amafaranga rero nashyire ku ruhande ahubwo arebe ngo aya mahirwe mbonye kugira ngo abanyamakuru banshake wowe urinde umunyamakuru yiruka agushaka uzi imbaraga bishaka bisaba ngo umunyamakuru akwirukeho none kugira ngo mve imbaraga zabyo uzabwira umuntu uturutse yongwe mu cyaro n'iki yavuga ati ahamagarenda mu rungisabe n'urugero cyase undi we n'urugero ntanze mu rungisabe ntanyumve nabi yakira abantu batandukanye n'iki hari nabo njya muhuza no bafite ubuhamya n'iki n'urugero mfeye gutanga noneho wumve nimba ushaka gutanga ibitekerezo bidasobanutse ureko bakwakira ubwo bakira umuntu ufite ibintu byo kuvuga bifasha abanyarwanda none ugize imana abanyamakuru bose baragushaka baragushaka bakwereka abanyarwanda bakugaragariza abantu ntuza bariyeri zo kugira gute ngo mpa amafaranga amafaranga rero turayakeneye nanjye ndayakeneye ariko nyinshi atuma tutageraho tugomba kugera ikindi navuga ayo mafaranga namara kuyakansorenga yemera avuga ati wenda ashobora kukubwira ati nta tike mfite ngwino usange iwanjye cyangwa se untegere ngo usange iwawe ibyo birumvika nta kibazo ariko izo kondisiyo mvuga ngo 10,000 n'iki nabyihorere noneho inama yindi namugira irenze kwaka amafaranga 10,000 akaba yabona na za kontra z'ibifaranga byinshi cyane akaba umukire nawe agatangira kugenda mu ijipe n'iki hakaza none ba Bruce Melody bamuha 250,000 hakaza n'abamuha miliyari n'inzuri zirimo inka n'iki n'iki natangira akore aza yinjire mu murongo w'ibyo yamenyekaniyemo dore imbogo aririmba ibyiza bitatse u Rwanda aririmba ibyiza by'u Rwanda bihure na visit Rwanda gusura ingagi banyamahanga muze musura ingagi nimba abanyamahirwe ku indimi z'amahanga atangiye ashaka n'ukuri yazahimba mu cyongereza akurure ba mukerarugendo baze gusura ibirunga pariki y'Akagera n'iki abone amafaranga ndetse atangire animenyekanishe muri RDB bakora ibyo bintu n'iki nihazajya haba inama mpuzamahanga zihuzeho n'ubukerarugendo bamutumire niha abantu za Rwanda Day bizamwora kujyana n'ubuyobozi atangira agenda mahanga ariko naza nibyo byo kuvuga ngo 10,000 utame 10,000 ngo singwe ikiganiro arahitazima ntutuzi abanyarwanda imbere tatu kuvuga neza ngo urigitangaza ariko mu mutima baramukiradukiranye uretse ko ntago dore imbogo ntago abantu barimo barakubitira mu mutima bari no kwerura bakavuga
ngo ni ibiki ngo yazanye ngo nkuri ari kuririmba ibiki ariko witonde ababivuga gutyo nabari kuri social media bari muri fake account cyangwa se abandi bakabiganiraho batari imbere kamera abazi imbere gose baravuga ngo uyu mwana mwiza umukobwa mwiza niki ariko reality ibyo bavugira inyuma ya kamera nibyo bimata ngero ndavuga nshize amanga mugira inama kigabo nkuko nagira mushiki wanje niki numukobwa imana ihaye ngira ngo ni umukristo ashakwa yera nabisengiye cyane ntago mbizi imana ikiza mu buryo butandukanye niki ushaka kuba uzi guteri pasi imana ikakuzamura mu guteri pasi urumva ndamwekarajinga ibyo bintu abe serious ahubwa ahanga indirimbo nyinshi ibyo bishego abireke hanze anga harabasora abakobwa n'ibyo yigeza akora nta oya nese ntuzi kwifita abajyanama babi ashobora tudarira ibishego nibyo bigira views nyinshi ariko ura mukobwa n'onye rumukobwa mwiza ntibyana mubera ariko disi ngo yikorera nakazi ko mu rugo eh buryo nibaza ko nimba manager we ni nyirabuje eh nimba Bruce Melody yamuhaye 250 super manager 250 ubwo ni 300 ariko se nicyo kibazo wenda ba manager bamwe na bamwe biki gihe ntavuza amazina nka rwaruka rwo nkabana ushaka gusanga ndari butahani jana yonyine so rimwe na rimwe rero ya ugasanga turamubwira ngo bamaze kwinjira ama miliyoni ariko se yacyuyanga management ni yarya ya nicyo kibazo no mpamvu usanga nyine abe maso yari amahirwe meza ariko nagira amahirwe akabona management nziza aragera kure duhwitura n'amakampani nibajya babona umuntu nk'uyu bamukoresha bamuha akazi bamuha amafaranga hoya amakampani ntabwo ari kuyahwitura kubera ko buriya amakampani akomeye bafite abantu bashinzwe marketing ubucuruzi babahora bari maso bareba ku mbuga nkoranyambaga mu bitangazamakuru n'indi uri kuvugwa ese umuntu tumuhayikira ka kazi yatwinjiza ibintu ibyo ngibyo si akazi tubabwiriza ahubwo abo tubwiriza na ari mwisi bw'amamare abastari abahanzi bakina filime n'iki bifunga ngo arakomeye uno wanamuvugaho ikintu kibura hari umuntu nemera ntago ari kumutaka nta nubwo yantumye umuntu bita Bruce Melody ndamugarukaho n'urugero rwiza rw'umuntu uri mu murongo w'ubw'amamare nubwo nawe hari byo atari yuzuza n'iki ariko nibura uko biri kose ni ukuvuga iyo umuvuza neza nta kibazo nunamuvuga nabi arabyishimira ndetse aranagusupporting ati wakoze kumvuga urumva nango iyo uri umustari ukavugwa ubona amafaranga iyo uzimye wazimye nyine va mu nzira abandi bazamuke imbogo yizamuke none se wagize ngo mu gihe imbogo ye irimo kuvugwa hari abandi bazimye iyo munsi yabonye akazi nabonye hari abantu bamuhaye babonye amafoto ari kumwe na Bruce Melody yamuhaye ibyo 250 yenda n'andi masezerano yamuhaye n'iki hari n'umuntu umvise abati ubundi bakoranye indirimbo mwaka ngo yuhu urati indirimbo yendirimbo so urumva rero isi bw'amabare ibintu byinshi cyane ibisekeje n'iki abamutwa kuri social media kuri Twitter ngo abantu bakunda ibintu bipfuye n'iki ibyo ngibyo buri wese afite igitekerezo cye avuga ibyo ashaka ngo ni n'umuhanzi ushaka no kubikora kinyamwuga ereka ubundi ni ukuvuga ngo umuntu wese ni amagambo y'abahanga bavuga ko ubundi nta muhanzi mubi ubaho ahubwo umuntu wese ubasha kuvuga bigakunda abonye umutoza mwiza yavamo umuntu uririmba neza impamvu twumva barunaka baririmba n'iki bikabananira nanjye byarananiye naho nge ndamutse ndirimbye warabigerageje nge mfite indirimbo ebyiri ariko sinshaka kurimba ahubwo nge nabandenze dore imbogo n'iki mwaseka mwakwigaragura so wamaze kubibona ko bitakunda ntabwo ari ibyanjye akazi kanjye ni ukuvuga so nuko ndumva n'imvura igiye kugwa buri giye kuba kanya reka tuze dusoze yego naho ubundi uri umustari utavugwa urazima Bruce Melody wamuvuga neza amuvuga nabi ntiyakurakana aza agaciro ko kuvugwa wavugwa nabi bavuga neza ariko umuvuge n'abandi yababamba bamwigiragaho byatuma hari ahantu bageze aha urabihuriza he n'umustari uvugwa akirukira muri ribu uwo ntazi icyo ashaka muri ribu koko ushobora kujyayo wenda ibyo ugiye gukuregaho n'iki ribu bagakora ubusesenguzi bagasanga koko uwo muntu yakoze ikosa ko ari nibyo tubamo ko nibaza ko ibintu byo kuri YouTube bagiye gufunga twese badufunga bafunga hafi ya twese so rero umuntu ushobora kuvuga ati yagiye kuri ribu ni wenda Imana ishimwe ko na ribu yacu ikora ubusesenguzi kareba si umuntu nimba bavuga ko yamututse yamwibase n'iki byavuye ku mutima cyane byo gutwika kuko bagiye gufunga uwatukanye twese batumariramo abenshi baratuka amahirwe nuko dufite ribu tunabashimire n'abanyabwenge n'iki ntago umuntu wese uje avuga ibyo yibone n'iki baranza nabagakoresha nyurabye ubwenge n'iki ubundi kibazo gihari ubundi nibyo ko umuntu yakwihutira kujya kurega muri ribu mutaraganira ariko siko muri ribu havamo gufungwa havamo gufungwa rega rwa nurwego nurwego kibazo kujya gufungisha umuntu ngo yagututse ariko hari n'abajyayo avuga ati runaka narabuze hano na muhera yaranzamukanye yagize gute n'iki ngize imana bakamufunga nibura natuza ariko ntago ni ubundi babyiza ahubwo ngo kuko nibajya kumufunga se birakumarira iki
ahubwo ibyiza wamuhamagara mukiyunga nimba ari byo mugo agomba gukemura akabikemura mukabyumvikana mukanitabaza n'abandi bantu bafite experience muri rino tangaza makuru barimo bafite amazina akomeye kandi bakuru bakwizerwa so rinsho nyinshi rero guhita wihutira kujya kurega ntago numva kubya bikwiriye haba hari inzego zitandukanye bamwe muri twebwe erega nari bu nabo n'abantu bakora akazi bashinzwe kandi batojwe ntago bapfa kurenganya umuntu ntago bapfa kurenganya barabikurikirana bakamenya ko uyu muntu biri ngombwa ko ahanwa cyangwa se adahanwa bigakurikiranirwa hafi wabonye ko n'umuvandimwe Moses yafunguwe nabonye yafunguwe erega liberega ribu tunabashimire tunabashimire kwa ko nurwego amakuru ufite nurwego umuntu wese yisangamo kuko hari n'umuntu umvaga avuga ati ubundi yigiye kuri bo bwa mbere genda wende utitiri uvuga ati baramfunze baramfunze ariko amakuru ufite nuko ugenda bakanakugira inama bakahubwo bakakubwira ati rero wanyuze muri no nzira bakaguhugura umwana wabo urwego rwa ribu n'urwego rwa leta kandi leta n'umubyeyi niki nase ugira ngo kuri leta yakwishimira ko abaturage bayo ibafunga ntabwo bishoboka ibyiza rero wende ushaka kukwihanangiza ati nyura muri no nzira ejo nyura muri nzira wagumya kurengera ko nakanyafu rimwe nemwe kaba gakenewe niki ya bakabona kuguhana okay so mareka ngushimire ndabona akavura kagize ukuntu ya nanjye ndabashimira niki kubyo twaganiriyeho niki nibaza ko buri wese afite icyo yakuyemo wenda saba abantu badukurikiye bari mu mahanga bari mu Rwanda kino kiganiro bagisharinga kirebwe n'abantu benshi ko ngiye wutse na social media zawe n'akazi kawe social media zanjye harimo Instagram ni sibamana akadomo ema Twitter ni sibamana underscore ema Facebook ni sibamana Emmanuel nta itubica no ngira ikindi nfasha abantu kuzamura social media zabo ufite abafollowers bavuga ati nzagira followers benshi gute nagufasha nka guha abafollowers ita boosting YouTube abafollowers abasubscribers views ubuna comment ndazitangaza kuri Instagram ugashyira ifoto nkashyira comment izo yandike byose ndabikora so byose ndabikora subwo ntori umutubuze siroma na comment nge narabyige n'izi bintu bya social media afite na certificate mu buryo bw'emewe n'amategeko nayihawe mu buryo busobanutse n'iki na comment ndazitanga byose ije kuri Instagram live byose ndabiguha so umuntu ashobora kumbona gute rero uranyandikira kuri WhatsApp akamenyetsa guteranya 250 7843 443 2 iyo nimero wayihamagaraho wanyandikira kuri WhatsApp ndasubiramo rimwe akamenyetso ko guteranya 250 7843 443 2 bizashimisha kino kiganiro nikigira vize miliyoni oya bagomba kukireba kandi kindi hari ikindi kintu njya nsaba abantu hari abantu baba mu mahanga bafite internet badafite ikibazo bafite za wifi ashaka kujya kuri Good News TV akajyaho agakora subscribe agakanda ku nzogera yagize akajya handi handitse ngo play all urahazi play all akagabanya volume yashaka akigira rimwe babirebe wasanga tuvugurije nda kino kigano ni kitarenteresa cyase icyo nako iki cyanze kitarenteresa funga ujye kuri play all wigendere n'ufite na machine eshanu ubikore gutyo arabatanze umusada arabatanze umusada tuzamurane ayo mafaranga nakugeraho urajya guhahira muri boutique boutique yishyura umotari dufashanye mbese u Rwanda rwose amafaranga asirikira abantu babona amafaranga twebwe gushyigikirana abanyamerika baradusize abanyabare baradusize twebwe ari imbaraga nkiye dufite turamutse tuzihuje twagera kuri natwe tukabona ukomeye muri cyane kabisa okay ndagushimiye cyane mbibutsa turacyari kumwe na Good News TV na Action Driving and Language School cyane kwiga indimi dusange hano mu mugi cyangwa mu giporoso hazwi nka Salmotol so my man guhumugisha ubwo nitwongera kugukenera ubutumwa bwiza Good News TV nicyo kintu turimo amen ya turimo buriya turimo turanafasha n'abantu n'abantu bafite impano muzanatumire uriya ngo imbogo ye harya imbogo ye ubundi ejo ngomba kumushaka yitwa Vava Valentina ni Valentina since half of mu musupporting ne handi baba ngo wasazima vuba ariko inama namugira nuko ayo mahirwe nimbone karimwe kuko uyafaragiha amahirwe azo kwafata for granted ukazamya agaciro kayo atakibonetse yego cyane ngenzi icyo bivuze nyabo nushaka unyumvire nutanyumvira na kazi kawe oya genje ejo nzamushaka ni mubona ubwo ikiganiro uzana kibona ariko kino kiganiro n'icyumugisha dore nimvura igiye guhita gwa reka mpa njye kugava ahisa ahunga